wabwira abatwumva amazina yawe n'umwaka wigamo n'ibyo wiga. Nitwa Uzakunda Jacqueline, niga muri industrial installation. Industrial installation utabyumva yakumva uvuze iki? Mbese ni ibintu bijyanye na installation y'inganda. Harimo gusudira, urabona mu Rwanda bakeneye gusudira. Harimo ibijyanye n'amazi, plumbing. Ubwo mu Rwanda naho amazi ni ngombwa. Harimo n'irindi somo ryitwa sheet metal. Uburyo wafata sheet ibati. Icyuma mbese ukaba wagikora, wakora ugahinduramo ikindi kintu runaka. Bo buriya wenda nk'ibati umuntu yarihinduramo iki? Umuntu utabisobanukiwe. Malete ziriya mara abageni bashyingiranwa, abanyeshuri batwaramo ibikoresho. Harimo ibindi bikoresho tuvuge nko kuri tuwalete cyangwa kuri ku gikoni, mubona ko hari akantu bashyira hejuru shemune karana ko bagakora bakoresheje shitumeto. Abakobwa benshi ntabwo bakunze kwiga imirimo ngiro, bakumva ko ariyo abahungu cyane. Ni iyihe nama wabagira kugira ngo bashobore no kubyitabira? Icyo nagira inama ko bagenzi banjye b'abakobwa, kwiga ubumenyingiro ni byiza kuko biradufasha. Hari benshi tuba twarize amasekisiyo atandukanye, ni amagambo, urugero nka hege, amateka, ubukungu n'ubumenyi bw'isi. Hari iyo uri hanze hari ibintu byinshi bitagufasha, cyane nk'ibijyanye n'akazi ariko ubumenyingiro. Niba narize plumbing nshobora kwihangira imirimo, cyangwa se no mu rugo iwanjye haba nahageze amazi yapfa nkamenya kuyikorera ibintu nk'ibyo byose.